kongiye kubasuhuza banyarwanda namwe banyarwandakazi twongeye kubasuhuza inshuti z'u rwanda namwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda turasuhuza kandi abaturage baturiye akarere k'ibiyaga bigari ngasuza kandi abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda mu magambo ahinnye ni arabibi mu magambo arambuye ni rwanda burije biridazi mu rurimi rw'igifaransa ni rebatiseri dipo enteri Rwanda none turi ku wa gatanu ni tariki ya cumi n'eshatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu duteraniye mu cyumba cya sitiyo za radiyo televiziyo arabibi ku bufatanye na radiyo televiziyo ubumwe bonnet tv impinduka tv hamwe n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye haba n'ibitangazwa kuri facebook and direct kuri uyu mugoroba rero tukaba twateguye ikiganiro tugira ngo tugeze ku banyarwanda ni muri ya gahunda yacu y'urwego rw'abatse ibiteme ribuza abanyarwanda aho dukomeje cya gihe cyacu cyo kwibuka kwibuka jenoside yakorewe abahutu mu rwanda no muri repubulika ya edukasiyo ya kongo yitwaga zaire mbere ikaba yarakozwe rero n'ingabo za fpr inkotanyi ntabwo ari ukuvuga ngo yakozwe kuko n'ubundi iracyakomeza ntirahagarara kuri uyu mugoroba rero turi kumwe n'abagabo babiri mubona muri sitiriyo za radiyo mbere y'uko dutangira mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu e ndagira ngo mbahereze ijambo niturangiza turaza gufata n'umwanya wo kwibukira hamwe muri rusange no gusabira abacu bazize uko basa abacu bazize uko baremwe ndagira ngo ndatinze cyane rero iyi nsanganyamatsiko y'ubumunsi turi buganireho ni ukureba ku bijyanye na puranifikasiyo ya jenoside yakorewe abahutu cyangwa se na yihoresheje ijambo ry'amahanga ni uburyo jenoside yakorewe abahutu yateguwe no kubihuza ni tugezemo cyane cyane dushingiye ku bimenyetso twagiye tubona kuri uyu mugoroba rero ndagira ngo dufite umutumirwa mukuru ni muzeevaliste ndagira ngo asuhuze abanyarwanda abakunzi ba radiyo televiziyo arabibi n'andi maradiyo dufatikanije kandi anihanganisha abo bose bagize ibyago ndavuga umuryango nyarwanda muri rusange ijambo ni ryanyu muze muzeevaliste murakoze Bwana Ngarama jean bosco kuba mwampaye akanya uyu munsi ngo nange ntange umuganda muri uku kwezi wageneye kwibuka no kunamira inzirakarengane zinyuranye z'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu bazize itsembabwoko bwoko wihorera inzika n'ibindi binyuranye aya abari mu rwanda ari abari muri Congo aho bari bahungiye cyangwa se n'abari bahasanzwe nkaba rero nanjye njye gutanga uwo muganda kubera ibyinshi byabaye umuntu ari mukuru hakaba n'ibindi ugiye ubana mu masomo mu bitabo hirya no hino kuko nta muntu wavuga ngo yari ahantu hose cyangwa yabaye ahantu hose ndagira ngo urabona nkuko uko wayiguze ntihanganishe umuryango w'abanyarwanda ntihanganishe imiryango yabuze ababo muri icyo cyorezo nkikiza kidasanzwe kandi baganirire ku byo naba nibuka naba narabonye cyangwa se nk'uko bivuze bisa mu bitabo cyane cyane turashingira tureba uko mu mateka y'abanyarwanda mu mibanire yabo ibyo bintu byagiye bifata intera cyangwa se bitanga ibyo nakwita ibimenyetso bya heza cyangwa se by'amashakubiri muri bo ndagira ngo mu mbabare rirjwi rya nte kubera ibihe bitameze neza ariko nasanze ntarindira ngo mvuge ngo nabaheje ki kandi iminsi igenda ndashimira rero mwebwe na franco mufatanije kuko nk'umuhuza w'ikorwa wa rbb mu bwitange bwanyu kuva mwatatatangira igi cyunamo kugera kuri uyu munsi na gahunda tugira ngo rero eee uyu mwanya tumarana icyo nshobora kubunguraho igitekerezo ntabwo nakibagumwa nicyo umuntu aberaho kandi akanaramba akaba anarambye murakoze rero ibintu turagenda tuyunguranaho ibitekerezo ibyo ibisuba ibyo mudafunwa tuwukiweho mu byo mvuze ntiteguye kubasubiza kandi twese dushobora dusangiye ijambo tukaba tugire igitaramo cyiza n'ikiganiro cyiza murakoze mushobora kuba mutavuze izina ariko izina nabyo ni mubara muntu agomba kwivuga ngo utibwa ngo ni umwana muto biramutazakura ngero nta jya nkiramira ntarakuze bihage ndetse njyira n'inyongezo nitwa ndungutse evariste iyo babyibagiye byose nabwo bamurimuzeshye ndunguse saba saba murakoze aba ari undi ni bo ari akaririmbo na yo aganumva ko duturaniriye niba urundi baririmba ngo reka nta mukobwa yivuga izina ntaho abagabo bo bemerewe kwivuga izina nta mwana murakoze cyane turi kumwe kandi na faranswa ni umuvugizi w'urwego rw'abubatsi b'itemeri rusa abanyarwanda arabibi atagira ngo asuhuze abakurikiye ikiganiro afate n'akanya gato kugira ngo asobanure mu magambo avunaguye ibijyanye n'iki cyuma mubwira na fa nswa ijambo ntiryanywe murakoze mbanje kubara mutzamuwe duhuriye muri iki kiganiro muzehe ndungutse mukomere nawe ngaramuke uyoboye ndaramutsa abadukurikiye muri aka kanya n'abazadukurikira mu bihe bizaza baramutsa abanyarwanda bose aho baherereye baramutsa abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda mu bihugu byo ku isi byose bagishiyemo muri aka kanya rero nk'uko dukomeje gahunda yacu yo kwibuka no kunamira abanyarwanda b'abahutu n'abakongomani b'abahutu bazize cyangwa se bagumye kuzira jenoside fpl nkotanyi ikomeje gukorera ubwoko bw'abahutu guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'igihumbi 1990 magana muraka na mirongo muri aka kanya twongeye kubunamira twongeye kwihanganisha aba imiryango yose yabuze abo kandi two gushishikariza abantu yuko muri iki gihe turi kwibuka twa kwibuka twishakamo imbaraga kugira ngo turusheho kunga ubumwe kuko nibyo bizadufasha gutsinda iki cyorezo gutsinda ariya mashitani yagwiririye mu karere k'ibiyaga bigari kwishakamo imbaraga nicyo kizatuma dushakira ubutabera n'icyubahiro ba nyakwigendera bakeneye uyu munsi rero nk'uko ngaramawe bivuze dutangira dukomeje gahunda yacu kandi mu by'ukuri iki ni ikiganiro cya kabiri tugiye kugira tuvuga ku bya ku buryo fpr inkotanyi yateguye kubera ko nk'uko twabivuze mu kiganiro cy'ubushize twagiranye n'umuhuzabikorwa w'urwego rbb ntabwo byaje ngo bigwe nk'imvura idakitse ubwo rero tukaba tugize amahirwe ko turi kumwe n'umukuzi nawe kubiva imizi kuko we afite n'akarusho ko kuba yarabikurikiranye ari mukuru mbese akaba yatubwira mu mateka ubwo rero muri ako ngarama wabivuze ugitangiza ikiganiro nkaba ngira ngo dufate umunota nk'uko dusanzwe tubigenza twibuke abazize jenoside igumye gukorerwa abahutu mu rwanda no muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo murakoze ubwo ngarama wakomeza akazi ko kuyobora iki kiganiro tugire rero ikiganiro cyiza arakoze cyane umuhuzabikorwa w'urwego rw'abubatsi biteme ribuza abanyarwanda mu magambo ahinnye ni arabibi bwana turi ku nkiko Francisco ko uherereye mu gihugu cy'uburusiya nkuko nabivuze rero turagira ngo mu kanya rwose kadatinze duhereze muzere evariste ijambo kugira ngo atugezeho ikiganiro aduteguriye ariko mbere y'uko atangira twibukiranye ko amateka ndavuga nk'amateka y'u rwanda duhereye uko yanditswe uko dusanzwe tuyazwa uretse bimwe inkotanyi zivuga ngo zizumvikanaho hari amateka y'u rwanda tuzi yanditswe haba uko u rwanda rwabayeho uko rwatuwe n'uburyo rwayobowe kugeza kuri uyu munsi wa none kera ntabwo abantu bandikaga ntibasomaga mbere y'umwaduko w'abazungu ayo mateka rero yagiye ya atangwa hakozwe ubushakashatsi cyane abantu bagendeye ku bimenyetso cyangwa bagendeye ku ruhererekane rw'ibyo bagiye bumva cyangwa ibyo babonye cyangwa ibyo bahagazeho mu gihugu cy'u rwanda rero tukaba dufite ikibazo gikomeye kuko kubera ubutegetsi bubi abasaza bari muri kiri gihugu ntabwo bashobora kuvugisha ukuri ku mateka yabaye mu rwanda kugira ngo n'abazadukomokaho bazamenye koko bati amateka y'u rwanda yari ameza ate ahubwo baravuga aho ni muri urwo rwego ukunze kumva nkabariy abatitorutaremara badatinya kugoreka amateka no kuvuga uko ibintu bitariho ubwo bashingiye kunyungu za politiki iyo mpamvu rero muri aka kanya twahamagaye muzendugutse evaristi kugira ngo atubwire yisanzuye nk'umwe mu basaza wiyemeje gutanga umuganda we mu kugira ngo yubake igihugu mu kugira ngo avuge kubyabaye kandi abivuge nta mususu atanyuze ku ruhande muze valiste indungutse ijambo ni iryanyo rwose mwisanzure musobanurira abanyarwanda turi kumwe aho tugira ikibazo turababaza cyangwa se ibibazo tubibike tubibaze nyuma ijambo ni urakoze urarakoze Ngarama icyo bigaragara ni ubuvuzi ijambo kugoreka ibyo urebye amateka y'u rwanda kuba yandikwa ni ko nagushima umupadiri witwa ariese kagame ariko buhoro buhoro ko nyine asoma ko nyine nange nsubize amaso inyuma nawe ubwe nsangamo hari ikintu hari byinshi yagoretsi babarire ariko bikaba hari ifite impamvu uwamupadiri mu by'ukuri yari umwiru yari umukozi w'ibwami yari umukozi wa Kiliziya kandi niho mu gihe cye uko ba Padiri b'abanyamateka foruto natuwe se batwibukije kiliziya niyo mbwa yatangiye amateka kiyagoreka cyane cyane ku mibanire y'abanyarwanda n'imibereho yabo niyo ari uko ko amateka tuyagoreka ntabwo ari igitangaza ubu iteka abantu bakurura bishyira cyangwa ugasoma ushaka kumva no kumvisha abandi aho ushaka ko bigana ubuze umugabo witwa uriya rutitori rutaremara ndakega ko mu myaka ye sinzi ko ntabwo ariko iyo ndebye igihe yari mu itorero twita amashuri ntabwo bakora ibihe cyacu ubwo rwagana na polisi ntandre ni nari mu gipadiri aho bita mu isiminari rivuga rero ko ariya makimbirane tuyite gutyo ipfundo ryaho ryatangiriye ni ahantu bakubwira bati hari hagiye kuba impinduka aho rubanda rw'abaturage bita bahutu bageraga bati ariko turi abantu batera urutoki bwa miruwati dukeneye kuba abanyarwanda buzuye basangira n'abandi bose ibyiza byarwo ku buryo gihe navuga ko ubushyamiri bwaravutse reba yuko ubu duti ntibanire y'abantu yo kuva ha mbere yari imiziti simbi cyinabakuko ntiyandi mateka yandi ariko uzi ko u rwanda rwaherewe kuva mu ntangiriro yarwo mu butegetsi bwa cyami ariko noneho haza ahantu higanza ubwoko bumwe inzu imwe yitwa banyiginya bafata byose barabyikubira batitwe twita ku byo butware nitwe dutanga abami abandi benshi tuzajya baduha abamikazi dusangira ubutegetsi abandi basigaye ni abagaragu bacu ariko no muri abo bagaragu hakaba nk'ubo bita rero abahutu bakaba nk'abatutsi bakaba bamwita batwa ariko rero ibyegera by’ibwami byakunze kuba abatutsi ndavuga abatutsi ko tumaze imyaka n'imyaka twebwe jenoside yakorewe abatutsi twaba twaragize navuga ko abagabo b'intwari mu minsi ya vuba ari mwebwe n'abandi bagera batari ariko rero iyo abantu bigisha amategeko y'umuntu bati iteka imodoka ishobora guhisha indi iyo utwaye ukareba iri imbere gusa nturebe n'izigucaho n'izicaho ubu ntabwo imodoka wayishyura itekura bwumva iyo bavuga ati inivatiri akashi inota ntarebaje rero ntari ko iyi jenoside yabahuta turi kuvuga akaba hari na jenoside yakorewe abatutsi nyamara turebye neza byamera nko kuri uwo muhanda bagira bati a jenoside p akashe a noti rwere yose kubungwa ngo p ahubwo ni jenoside yahishe indi waje kureba uko byagenze yamamaza yemeza ko habeho jenoside yakorewe abatutsi ibindi byose aratwikiye ubu rero igihe cyari ageze kuhagira bati oya burya hari imodoka yari ihishe indi hari jenoside yakorewe abahutu ni wo mugambi rero mwafashe niba mugambi nk'iyo batoya nta kuzizikiranya ibintu kandi byarabaye kumanwa nanjye rero nka bwandiko ko turebye uko basobanura ureba muyahudi w'ahiyimbiri ijambo rya jenoside ko si iri nyarwanda ibyo amatekwa yashamiye ati iyo habaye iki na kiriya y'ibimenyetso bigaragaye iyo ibikorwa bibaye iyo kibaye ikibaye ibi ngibi byitwa jenoside byitwa mu kinyarwanda byagomba kuba itsemba bwoko icyemba ukiremwa muntu ese icyemba cya ariko abanyarwanda bakubonera ibivamahanga amaherezo bari kwimakaza jenoside yakorewe abatutsi kumaze imyaka rero nta rukirirwa ayibazaho barihanukiye bati ibyabaye ku batutsi ukwezi kwa kane kuwa gatanu wa gatandatu kuwa karindwi icyenda na kane byiswe jenoside urukiko rwari rwabiherewe ububasha kugira ngo ninjire mu kiganiro cyacu barusabye kwerekana ukuntu iyo jenoside yaba yarateguwe aribyo bitabazi ubungubu ni puranifikasiyo ya jenoside umwanzuro wayo irajya ati ntabyo mbona niyo ntagerekereza ariko byabaye ku manywa y'ihangu ni ikizi bose jenoside y'abatutsi yarabaye nkuko ntayibuze ko jenoside ishobora indi na jenoside y'abahutu yarabaye ndetse iyo dushobora no kujya ku yakure y'urwo rukiko kuko ntabwo turarwiyemaza cyangwa iki tukemeza ko hari ibimenyetso hari imigirire hari amagambo hari ibyibuho ndetse byerekana ko koko hari igihe abantu bicaye bategura iyo jenoside ubwo bwicanye nde kamere barabwigisha ndetse babitoza abana yewe bategura n'uburyo ndetse n'ibikoresho ngira ngo abanditse benshi ni ubwo baba bashaka kwerekana hari muri iyi misiyo yonyine mumaze muri iyi icyunamo hari ubuhamya bukwereka bukumvisha niyo waba uri yo ku bikorwa byakorewe abo banyarwanda b'abahutu abo banyarwanda bahungiye muri congo cyangwa se bari basanzwe iyo basa nabo cyangwa abanyekongo ibyo bintu byitwa jenoside iyo tugiye kureba rero mu mateka yacu buriya mu mibanire y'abantu abaho intonganyi abaho uburakari abaho igihe barwana ye akaba n'igihe bashyamirana bakakiranuka ahubwo hakabaho n'igihe haba ibyo bita inzigo inzigo iyo ibayeho hakabamo hazabamo guhora ibintu nk'ibyo ibyo byose rero iyo utekereje ukareba uru rwanda rwacu muri iyi myaka ya hafi cyane cyane muri ibyo bihe by'ibyago byatugwiriye nk'abanyarwanda uravuga uti umenya heranwe n'inzika cyangwa se no kwihorera impamvu ku izi no kwihorera ni uko ntababwiye nti ipfundo cyangwa se igihe imungu yinjiriye mu myaka njyewe nawe nsanga utagiye kure cyane guhera imyaka ya mirongo itanu na kabiri ukazamuka za mirongo itanu na gatanu ntukagera muri mirongo itanu na karindwi cyangwa se mirongo itanu n'icyenda noneho twavuga nti twari tugeze ku gasongero n'ubuteguki nibwo bwa mbere nkuko nabivuze ntangira abantu bo mu bwoko bwabo tuba byatinya ariko rero turi abanyarwanda dusangiye igihugu tugomba gusangira ibyiza byacyo twese dukora kongera umusaruro warwo ariyo mpamvu rero tugomba guhahakira umwamuntu kwiga ugakora umurimo igaragara kwa cyatsi no mu butegetsi icyakurikiyeho rero nubwo byari mu kinyabupfura no mu nyandiko cyabaye ati muragapfa muragashira ntacyo dupfana mugende mushakira ahandi byagaragaye yuko bagomba kubakiza nawe ubu atitabiriye gutega amatwi abo bana bose b'u rwanda ngo bakiranure ahubwo asa n'ubateze amatwi igice kimwe abandi ati murekeraho nkaho ndababwira yuko umwami wariho nta icyo gihe ari udahigwa karori aho kugira ngo agire ati koko yateranyije inama ati mugende mutwize tubyige turebe musuzume icyo kibazo ariko mu by'ukuri agira ati mubabwire bazibe yewe ngera n'aho agira ijambo rikomeye mubabwire ati abazakomeza kuguha kuba icyo kibazo tuzahangana nzabumvise bo ubwo iterabwo barihatangiye hagati aho sinja mu mateka yose ntagereranya niba utanyura gufata ingingo gusa yaje gutanga byose bitunguranye ariko n'ukurikiyeho wamusimbuye mu enese witwa waje gufata izina ry'ubuhamya rya kigero gatanu ntrahendurwa nawe ntiyashishoza bihagije asa asanurwa muri uwo mutego wo kutumva ibyo abantu bashaka icyo gihe twari tukiri tuyoborwa n'ababirigi ibyo bitagomba kuba mu gikoroni n'ubwo twitwa ngo tuyobowe turagijwe ababirigi aho rero muri icyo gihe mabwira cy'ipfundo rikomeye rya mirongo itanu n'icyenda ubwo isi yari ifite imiterere yinini n'imyumvire mishya abantu baharanira ko byo bitaga kwibohora ibyo bitaga emancipation ubwo n'abo baturage bari bashoboye kugira akadirishya ku ishuri bagendeye muri icyo kigali cya emancipation abandi barwana na indepanase abandi ni ibintu byacu nta gukoraho aho rero n'uhari nabyo ntihari ipfundo niho ubwo wa mubano bwa bushyamirane bwagiye bufata intera buhoro buhoro ruhuro ariko ko ntabwo ari jenoside ibintu byose bigira intambwe byagaragaye yuko ubwo abagororwa bashaka bagabo babi bari bajejutse ubatega amatwi bavuga ati tubashoyeho intambara ahubwo ntimubaze ibye niba ngombwa dushake ingabo zihashye abo bantu cyane babahaye izina ry'abaporosoma aporosoma ari ishyaka rimwe mu mashyaka menshi yari ahari akaba amwe yari aharananiye gushyigikira ko hatagira ikihinguka ku bwami imitekerereze ya cyami akabande ati turashaka ibintu bihinduka twese tugasangira ubutegetsi tugasangira ubukungu tugasangira umurimo n'umusaruro aho rero amateka ya Marie Claire yababwiye byo kwambuka ibya revolisiyo ibyo bitaga umuyaga ibyo byose ni ibikorwa bisa n'imbanziriza sinzi niba nta byita umushinga ariko bisa n'ibyatumye abantu bajyana umunabi kandi batagombaga reka reza aha ahimba russo rigeze muri novamvu mu kwezi kwa kwa cumi na kumwe mirongo itanu n'icyenda niho rero haje iby'intambara ni bw'umwuga wa aho bagorosoma aho bashaka impinduka mu mitekere y'igihugu kugira ngo umwami aganje aganze ariko agendera ku mategeko abanyarwanda bayobowe n'abantu bitoreye n'ubwo bwose bashaka uwo mwamaguru ibyo rero gushaka kubacicikesha byaba imvururu izo mvururiro kuba icyo gihe navuga ko zitahagaze zavuye muri repubulika zavuyemo indeplanase zavuyemo imiyoborere ya rubanda aho rero gira ngo tubumve neza ubwo ababigiye bagiraga bati mushyire mu gaciro umwami w'abatutsi n'ibyuma simba ikozwa ndetse bisa naho asa n'uhunga amatora yatumaga abantu biba binjira mu nzira y'imitekerereze ubwo abantu barashyamiranye abatware ndetse n'umwami sinabihisha kuko biranditse yuko igihe bagiraga bati ubu umutekano weyazatiye kadange ntibikira ingabo zange ngiye kwishyiraho umutekano wanjye biraba umwumvise ikiganiro cy'umugabo witwa n'uburumarara rwose birabuze ni ukuri sekuru we witwa niwe wagizwe umugaba w'ingabo z'umwami gihe ndetse ayobora n'ibitero bya mbere ku banyarwanda bamwe cyane cyane izo ntuguke zari ziri icyo gihe z’abahutu uwo n'umugabo witwa nkuranga niwe wagizwe umukuru w'ingabo umwami ashaka gushyiraho avuga ngo zizagara umutekano kandi byaragaragaye ko nawe ubwe ari nk'abana ati mbabuze kandi ari njye wuboshe ngo nge yavuge twabuze abiri baramwangiye bahamagara abandi basirikari bidasanzwe aho bati bagara umutekano ariko ku rero bwa bushyamirane ntabwo ngo tuhatege amatwi twabya yuko bamwe mu bayobozi abashefu abasurushefu dore ko bari mu bwoko bumwe bamwe bafatirwa mu byaha abandi bajya mu bwicanyi mu rugomo ndetse baranibwiriza bamwe bafatira abarihungira ubwo muri rero ibyo bimaze guhoshwa n'umugabo witwa roges wari uvuye muri congo mu ngabo zababiri yasimbuje abo basirushefu abo batware abo bashefu abasimbuza bamwe mu bahutu bari bajijutse hirya no hino ku ngo ibintu bikomeze bibiheho ubutegetsi bukomeze ubwo rero ishyano ryari ribaye biramubwira ko ishyano ryari ribaye bwo kuvuga icyo gihe havutse icyo bita impunzi icyo kintu nticyigeze cyihanganirwa cyane cyane n'abamwisheka rya bishyiriye umwami mitwe arunari cyihanganirwa n'abantu bari mu butegetsi bo mu bwoko bw'abatutsi tubyite ku mazina yawe yawe ukubiriye uko byanditse kandi rero sinabona uko byanditse kubyo narabibonye izo ngabo z'umwami narazibonye kuko ari uwo mzahitanye kuba ari kumwe mu misa umuhama yihangaye uwo mugabo witwa pole paul mukwiye arazwi mu mateka izo mpunzi tubavuga nazo twazimukiye mu mashuri muri anjyanyamashuri makuru kuko ubwo ubuhunzi mu rwanda buhabwa intebe ariko navuga ko impunzi za mbere zimutse kuri paruwasi zari iz'abahutu aho bitega abaporosoma aribo bene babo nibo poroporo nyine baribishe ariko bavuga ko ari ingabo z'umwana ko uwo mugabo bamutumwe n'umwami kugira ngo wenda bamamase kubaka bafatireho uwo mupadiri mukuru yaragiyamurisha mu gikari cye aradufungirana twese afata ati ntagomba aho uyu muntu kuko mwaje mwitwaje ibitwaro mwaje muri ingabo nyine nimba ari umwami umushaka ifite imodoka hano ifite akamwino ko gatoya kawe kacyirakira gasitoweni babanza kubyanga ariko bamenya amayere ndavuga amayere turabyemeye ariko batema igiti bafunga umuhanda wa mugabo baramwambura baramwica bagenda baramwica pe nita amayere kugira ngo mwumve neza icyo izo nka buzumwami igihe cyako zabayeho n'ibikorwa bya ikinyamaswa byabayeho narabiboneye nimwe uwo munsi mu cyaneka muri parasi ya cyaneka cy'umweru mukuru isa nkuru irangiye ubwo rero nibo nabyo ntiwibwi cyo gihe imungu yari yinjiye mu mbuto izo mpunzi zimwe bazijyanye bagiye zicumbikira muri za perezida na nshyashya abandi bafatirwa amahanga abagiye i burundi abagiye buganda gutyo ariko kandi ku guhunga bagiraga bati turagiye ariko ntabwo tuzagaruka tuje kuba mu gihugu cy'uwe kandi nkayaba bakubona nabonye kuko nubwo twari abana mikoro zari zabaye nk'izifunga gake mwarimu uvuze mugeze ugezeho muvuga ngo ntabwo tuzagaruka mu gihugu kiyobowe bihita byikuka igihugu kiyowe n'abahuto nonoporome bi vredanzampeyi guverine pare bahuto niyo niko byanditse mu gifaransa muri kino gitabo seje rusute ibyo yita ngo regeri di efuperi no roporose di efuperi ubwo rero ni ya magambo nti tugende dukurikirana buhoro buhoro uko umugozi uranaranda uko umuhungu agenda yiyongera aho nanone abo ndetse bamwe bashwiye kujya mu abo bita depurasarent nkuko tubyuma muri congo babajyanye ku ma yari yuzuye ariko nabwo bagezeho bati ntacyo tuzakora ntabwo tuzatinda ahangaha kubera ko abagiye i Burundi cyangwa se no hanze batuma bati muramenye ndimuture ndimwubake aho babajyanye ndimukiki no muzaze mu dusanya ahubwo tuzatahe dufite ingufu buriya ubwo butegetsi bashyizweho n'ababiriye ubutegetsi bitagomba gutwara parime buto nyamara bwa ari ubwa nyarwanda bose kuko ubwo nagiye kasi sinabakiriye ko habaye amatora hakajyaho amakomine agatoka mu byo bita referandumu agashingwa repubulika ibyo si ibi bitinaho cyane kugira ngo senyende nshyure urutoki ahatujyana kuri iyi ingengabitekerezo yo gutegura mu mibereho yose iyo ikiremwa kiremwamuntu ibyo rero birabaye ibyo tugenda tubona amahugurwa ati namwe bari mu gihugu mwasigayemo ntimuhagombye gusigayemo ntimuhagombye kuza mwese mukavamo tukaba benshi hanze tugategura tukazatera tuje kuhereka abo bazungu abo bagabye ubutegetsi batabukwiye kandi ubutegetsi ari ubwacu murumva rero hari icya kintu y'uko abantu baremeye gutegeka hari icya kintu y'uko abandi mu by'ukuri ubwo butegetsi barimo ari eshanu batabikwiye bagomba kuba kubahwagaraga bacu iteka ryose nyamara rero iyo tugiye kureba imitekerereze nk'iyo dukurikije ibisobanuro bagenda bashyira kuri ibiryo bita ibinini bya jenoside iyo mitekerereze ubwayo ipinye nka ya jenoside kuki wahezwe n'umuntu munsi y'ibirenge byawe ngo ahora arangamira kureba ko wowe buri gihanganye kandi ari umuntu nkawe kuki wafata ibyiza byose mwagomba gusangira ukabyirundaho nkaho ni n'abatarumuntu atarikiwe nka cy’Imana ngo abe umwene gihugu nkawe ubwo rero nakomeza ugahavutse amakimbirane azahoraho kugezana n'uyu munsi uti kuki ubwo tubonye ko habaye impunzi ziganjemo cyane cyane abana abatware ndetse n’abagaragu babo ba hafi babaye impunzi ariko ntibabaye impunzi za zindi zisanzwe uko tubizi mu mategeko babaye impunzi ahubwo bahera ko uwo mwanya bashinga umutwe witwaje intwaro ugamije kugaruka kurimbura ubwo butegetsi bwagiyeho ugamije kwirukana ari abazungu vuba vuba n'ibiki ariko cyane cyane gutsemba guhireka kurandura n'imizi yose ubwo butegetsi bavuga ko bwashyizweho n'abazungu kandi nyamara repubulika yemejwe burundu n'abanyarwanda bose bari mu rwanda jubise referandumu iyo referando ntabwo yateguwe n’abahutu yewe nyirangwa yoya iyo referandumu yagenwe n'umuryango w'abibumbye ushaka kuburizamo cyangwa se guhinyuza ibyari byavuye mu nama yabereye igitarama aribyo bumva ngo ishe kudeta do gitarama aho abanyarwanda bari batowe mu bandi nk'abajyanama n'abayobozi ba mu n'imitekerere mishya bateranye bati dushyizeho repubulika n'umwami yarigendeye ariko turashaka imiyoborere myiza izo mpaka nibyo mpamvu kamara mpaka runiyaje mubwatekanze kubakirana uruhare kabahe mwese muze yewe n'abari bafunzwe kuri ibyo byatwara navuze mbere mubafungure mujye mu matora aramu ariko byavuyemo ntabwo byatumye ituze ubwiyunge buza oya umugambi w'ingezamibabwiye mbabwiye warakomeje kuva mu mwaka wa mirongo itandatu kugera muri mirongo itandatu na gatandatu bagaje ibitero hafi buri kwezi buri munsi kugira ngo bare kubahirika ubwo gutegetsi ariko bigera aho ngaho ari imiterere n’imyumvire y'isi byo bita jibu politiki igihe barabirambirwa bati ntimutuze muture aho muri cyangwa se mutahe ariko ibyo guhoza ku nkeke abaturage b'u rwanda kubahoza mu mbwicanyi mu mahane mu bireke niyo mpamvu zari kugera muri mirongo itandatu na gatandatu na karindwi byarahagaze gatoya ko guhagarara rero si ukuntu ikubonera iyo mabwiriza igihe politiki yari ihindutse ibigo uguze nko mpamvu depanasi hari abihinduka abategetsi baba bahinduka noneho intege izo nyenzi zateraga buri gihe hirya no hino ngira ngo impamvu ntirimwe n'abibayemo babuze gatoya ngo njye kwikorera ibiryo cyangwa amasasu by’abasirikare ubwo muri mirongo itandatu na gatatu na kane nyirango inkeri zazateye iwacu iwacu ni icyangugu aho bita mu bugana mu mubwihehe bahoreza abaturage bose ngo baze bafite imyaka cumi n'umunani nane yigejejeho ngo baze gufasha ingabo nta kuntu ntibahe gutwara ibiryo byabo kubatwaza ibikoresho bya gisirikare cyangwa imbunda ucyangije ni uko nari mu mashuri makuru ni uku bakiriya mwebwe ni mu kumihariya ariko abandi abaturanyi bakuru wanjye bagiye muri ibyo rero iyo nabivuzeho ni uko bateraga guma mubweye mu bugarama ntabwo hari ikigo cy'abasirikare bateye mu baturage abaturage bagahungabana za bugesera za gikunguru za byumba za kibungo ese Rwanda rwose nta gihe bageraga vahoro ikirori cyari kigoye ni uko abategetsi bashyashya ntibujye ko ari bashyashya bari batowe bagomba kurwana no gushyiraho imiyoborere bagomba kurwana n'umutekano noneho inke zatera mu baturage nabo ubwabo ubana ibiki ugasanga bahohoteye abaturanyi bagenzi babo ese ni nko ku gihumura bariya bati gasi bari bakarwara no kwirukana arizo nkezi ntugaru umutekano mu baturage byageze n'aho rwose nibuka ntibuka mirongo itandatu na kane cyangwa gatatu ntuyahariho perezida wa kaburimbo agira ati afite disikuru ati rwose imyabundemo akagira impande amwe mwari tubabariye babariye mukabarira abavandimwe bari mu rwanda ku kudashatse kudafunze mu gihugu nibura mureke kuza guhungabanya abahari bashaka kubaka igihugu kwibaka mu miterereho mu mibereho yabo mureke ibyo byo ntambara mwize igihugu amarembo arafunguye ntacyo byatanze ntarengere kuhashyirwa kuko ntibabwiye ko ijambo jenoside ryakoreshejwe muri mirongo itanu n'icyenda ubwo bari banyuze abatware ba mbere muri uwo mwaka wa mirongo itandatu byorohereye rwose bifata intera ndende bati jenoside yabaye hateye inyenzi bari kuzirukana na mu baturage cya gihunga cyabo bati dusuye ku ngoyi ya cyami dusuye na none bigatera imvura bati jenoside yabaye bikwiriye isi yose birasa burya ntabwo ari ibya none batabangamwe ntibahaguruke mu rwanda habaye jenoside abatutsi ntibwakwishyure gihe bohereje rwose nyuma zirimo umugabo witwa makuza uwari intwari akaba ari se sewo makuza bernard urya mpumva yamumirisire rwose w'impuguke ushyira mu gaciro bagiye ari abagabo bageze kuri bane bose ku burayi ngira ngo ni amerika bavuga nyamara rero ibyo baguha bya jenoside muraze muze mwitegereze ntimukibwire amagambo bazana imibare bazane iki baza bavuga ati mu rwanda habaye amahane n'ibyo twatewe n'ingenzi kuko n'abaturage muri bagenzi babo turahoca bimwe birakure ibyo nabyo urumva jenoside mu Jenoside biragarutse ibitero biracyariho ngugu rero u rwanda rwavuye hamwe na ba bwenti ipfundo k'agasimba kitwa imungu kinjiriye mu mubano w'abantu yanzika kwa bushyamirane urumva ko butigeze na hamwe bucogora karakomesha iyo twumva ari uwo bw'abantu bubuhambiriye mu buhamya bw'abantu baganira baba abavuye mu nkotanyi cyangwa se n'abandi bandi aho twari turi haba mu nkokora haba hariya muri congo haba hehe haba na Kivara batwigishaga ko mu rwanda hasigaye abantu babi kubonetse ari abanzi bacu kugira ngo no muri ayo minsi yabwo batwara mu biganiro mu buhamya bumwe na bumwe bagira bati bigishijwe ko mu rwanda ari abantu babi cyane cyane abanyamaguru bitwa abahutu batirukanya ku butegetsi n'abicannye n'abakome ni inyamaswa bwonko ibi ngibi niyo mpamvu yavuye yavuye isi kaga ya mpungu cyangwa se akandi gakoko kinjiye mu buzima bw'abanyarwanda karakomeza karakomeza kugira ngo nihute sinja kuba amateka y'ibyo bitero by’inyenzi uko biri kose nabaruwe ntabwo biri munsi y'ibitero mirongo itandatu nabo byahitanye bimwe bisaba mu bitabo bimwe na bimwe ntaze kubatiza muri iyo mibare ariko nabyo hari ababishyize bumwete barabibarura berekana iyo mibanire y'abanyarwanda cyane cyane nabyo byose ishyingira ku bwoko abahutu abatutsi abari hanze abari mu gihugu ibyo rero uko biri kose sinzi ntiyahagaze n'u rwanda rwarakomeje rurubaka rukubaka inzego z'ubutegetsi ruharanira amajyambere y'abaturage iterambere haza repubulika ya mbere haza iya kabiri ndetse no ku simona kwayo hazamwa n'imakimbirane ahitana inzira karengane ariko iteka imwe nababwiye ariyanzika igahora igatika ati “ mbu ubutegetsi n'abantu bari mu rwanda ni ngombwa kuzihorera umunsi runoze ntabavuga ngo ni ngo abantu baricaye bategura bakora purake nshya n'ibiki ariko nimba harabayeho imyaka ugashaka ingabo ugatera ejo ukongera ejo bundi ukongera ugatabaza ati no nyamara natsindwe ariko nyamara ni nibi ngiye mbyita ko ari bimwe mu buryo bwo gutegura ibyageze aho ngaho bigasohora ari byo noneho byafashe ibyo bita faze finari nimba ari imyunuro muri iyi myaka ya vuba ubwo ngeze mu myaka ya mirongo icyenda abo bagabo nababwiye bitwaga imyanzi bageze aho bajya mu mahugurwa bajya hirya muri za kiba muri za shina barwara intambara zo muri za shikaramu hakurya uzamure n'abandi iteka nko kwitegura ko mugambi wo kuzataha atari ugutaha ngo njye iwacu irunyazanye ukugira iwacu igihambu cyangwa se umufundu ariko nzata zatahanje gufata ubutegetsi yari nka leta imutifu yari nk'ijambo ry'ibanze wa mugambi ndakuka ari uwabije neza mirongo icyenda noneho byafashe n'intera kuko haje mu bihugu by'amahanga ibyo ntabwo ari ibanga u rwanda ruterwa rwatewe ku bufatanye bw'ubuyobozi bwa uganda cyane cyane ko nawe basoreye abahuzukuru b'ingenzi cyangwa se b'impunzi zatinze bari baragiye mu gisirikare cya uganda barafashe kubera igihugu ariko wa mugambi nababwiye ya jambo yo muri mirongo itanu n'icyenda muri za mirongo itandatu hirikira ahongaho ubwoho rero kumva aba masomo yari mu byo bita imyitozo ya gisirikare amasomo nakwita ingengabitekerezo ideoloji yo ubutegetsi amasomo yo gukoresha uburyo bwose rwagubati tuzagaruka gufata ubutegetsi fizi pari la force uratereratuzagaruka gufata ubutegetsi kwakoresha imbaraga kwakoresha iterabwoba ariko tuzaza gufata ubutegetsi ayo ni amagambo rero uretse n'uyungunya ababwiye na bo ya mukinnyi gitabo nka bibiri bavuga ati ubwo impunzi zagenda cyane cyane urubyiruko ku makamyoneti inteko yari iyo ngiyo kandi yakomejwe guhemberwa kuzagera ejo bundi ubwo rero tugeze ejo bundi ntabwo noneho byo kwakwita puranifikasiyo nyakuri ifashe n'intera ibyo nabonye hari abantu babifashe nk'ubushakashatsi cyane cyane abagenje mu mpapuro usa nk'amateka yo muri Uganda eee nanayibonye abantu bo muri patonore y'intwari babishyira muri rap mu cyo bishimiye murandumu yabo nubwo furanzwa barabuze n'ibitabo bya bya ba dogiteri rwa mucyo na na n'undi mugabo abo nabo hari ibintu bagarutseho usanga bifite isheme bati kugira ngo efuperi ntaranze kubabwira ko intara iyo yajyanye impuzankano ziri nayo ntayakomeje ihindura amazina ariko amaherezo ibyara ibyo bitaranuranura ibyara fpr ko ari urerekane ntabwo higeze havamo ngo haje umupaka wawe ni igitekerezo kimwe cya cyayi bahererekane nko kugera ku nkotanyi abo rero bati mba rero igihe kirageze ya gahunda yo gutaha twafata ubutegetsi ngo mabwire ko ibyo byo gutaha sinarukinze kugaruka mu rwanda ngo mabwi nk'ibyagendaga nanjye nari umukozi twari twiteguye kwakira impunzi kuko icyo gihe bitewe n'imiterere y'isi ubusabe bwa hashiseyeri no gutega amatwi nyine ububabare bw'impunzi n'ibyifuzo leta y'urwo Rwanda rwose yari yagiye muri muri icyo muri iyo ntumbero yo kwitegura yo gutegura abantu kugira ngo abashaka gutaha bazataha bazaze bisanga ari ukubona uko batuzwa ari ukujya mu mirimo bashoboye n'ibiki ariko ngira ngo mwabonye ko iminsi bari biteguye kwakira intumwa z'impunzi zije kureba nyine kurebesha amaso icyo gihugu imisozi ni hirya no hino aho kuza zonamo aho aje abasirikari hariho ya tariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi aho rwigema nshinga rwigema n'abagenzi be babutse umupaka ku ruheme rw'umuheto ingaruzanyo mpamvu ho gato hameze nk'ibyo byose ni uko habaye imyitegukuru ku buryo bwa gisirikari imyiteguro ku buryo bwa sitarategi ni ukuvuga uko nzabigenza ndetse n'imikoranire na byita purand egizekesi uko bizakorwa n'uko bizakorwa n'abazabikora ubu ni buryo muri purandifikasiyo niko bigenda nabaye imyaka makumyabiri muri minisiteri di purante habaga ibyo twita ibitekerezo imishinga izabaho bagera umushinga ukaba umushinga uwa mushinga ukigwa mu kuyigana no gutegura uzakorwa ute uzakorwa n'abandi uzakorwa n'iyihe imari ese ese ngombwa byose ukabishakisha ari mu mutungo w'igihugu hari umutungo wa hafi wo hanze ukabitegura mbere yo gutangiza umushinga navuga navuganyeho ko n'inkotanyi mbere yo gushora urugamba izo ntambwe zo kwitegura za puranifikasiyo zarabaye ko tugenda tuyibona mu nyandiko zimwe na zimwe nk'aho ngaho bati turashaka gufata ubutegetsi mu rwanda ariko si wo honyine tugomba gufata tukabanza tukavana umuyobozi wabo ndetse n'abafasha n'abafashabyi ndetse ibyo bumva ngo byafunguza abo bahutu batubangamiye batubujije ubutegetsi tukabagabanya uko bishoboka kose ese muri purango ko byanditswe sinabaye buganda ariko ababigezeho ababigezeho agatoki babibonye bagubati bati si urwana gusa itumara kurufata tumaze gufata abariya bitwa amahutu tubagabanije cyangwa se tunabasembye tuzakomeza no muri congo n'ahandi gutyo mwaba mwihanganye gato muze valise ngo mbabaze ikibazo ariko mbere yuko mbabaza ndagira ngo tubihuze n'igihe mugerageze gusamara izinga cyangwa kurezima nkugusha no ku mwanzuro kugira ngo tubabaze utubazo dufite kugira ngo tuze guhuzana igihe muburakoze ntange ryo ntazi ko ariyo ntego wawe inshingano wampaye kuva kare mbega nshyimagurika nyirangombwate iby'ingenzi iyi niyo gahunda uko yateguwe n'ubwo urugamba rwatangiye bakomeje habaho ibyo bita imikorere kuko gutsima abantu ushobora kubakoresha imbunda ushobora gukoresha ubuhiri ushobora kuba aribo bagennye uburyo bazakoresha uburyo bw'intambara uba ko bahereye ku busanzwe n'ubw'abasirikare n'abaturage bateganyiriza imikorere uko bazabagenza nibyo muzasanga mu gitabo cy'umugabo witwa ngoma avuga uburyo cumi bwakoreshaga n'inkotanyi mu kwica abaturage wasangaga ari abicuye ibyumba ari abicuye mu kigali ari abicaye muri butare gisenyi n'ahandi ari bumwe ni uburyo cumi bwanditse mu gitabo cyitwa inkundura rwose ndetse no mu gitabo cya jideriva we gukora n'umuzungu na bwanditse wenda yabajije ibyo bandi babonye arabyandika na we ariko imyirikira y'abo bantu hitwa abaturage haba uburyo ishumi bwagenwe nka bubiri ndetse ubwashuye kwandikwa n'ubundi bo bagiye bunguka buhoro buhwa urumva ubuteguye ubwicanyi uteguye uko buzakorwa uruhare ibyo mwumvise bati to wamuvuze kare ati atitwari dufite ba tekinisiye ngo mbabwire ko nabonye umunsi wa mbere mu bwicanyi nabo batekinisiye na banki nabo munsi niho yaba acumbikiye iwange ntibazabindege ntibazandege ariko aka ni akana kavuye i buganda gusura nyirasenge ntihajye kubibona nyuma nsanga ngo ateye ingabo z’E ahantu hitwa igisumba n'agafunzura hazi we we umwe cyangwa undi uwo ngo ni akana kajya gusura nyirasenge mbona afite imbuni imusumba yambaye tarasimuku n'ipantaro shokora yambereye imvura ati uraho muze nuraho wange mbona ibi bakuze bwubasha n'ubukwe ni ukuvuga yuko aba tekinisiye bari inyuma y'intambara nawe nari muri komite cyangwa ujya wumva yari muri pacifikasiyo nyine inkongi itangiye kuza muri cyangugu ntabwo ko nazakiriye niko nabyita kuko komite yacu ntiyari ari nk'agateganyo ko ari aho noneho ngiye ishushanyije rero kuko niho umusaza nange ari gusezeraho isanga n'ibipaturo

imwe mu ntoki agenda yikemerera ibyo nabyo ubwo ni ingurushya tuzacaka umwanya tuyiganireho nduvare ari inkuru yindi tuzayiganiraho tuzashaka ikiganiro iby'abacenge zimara abacenge ni maremare ngo bitagitwarira abana abateganyirize na bo abonye rwose rero ntabwo ntagiye ibyo iki ntacyo ni ukwerekana yuko icyo gitekerezo cyo kwica ntaki ku bugome bw'abangiye atari ibyaguriye inkotanyi kuko ngwenda zaje kurwara zikahura n'abantu bakazitoya byari bifite umurongo bigenderaho bifite igisekuru mu bitekerezo bifite urugendo rurerure rugenda rurimo wamubyinya kwa kwihorera kwa kuzapfuguza kwa kuzagabanya abantu si ikintu cyaguye ngo ngutangizisha bahutume mu rwanda ngo uzagende no kubasanga mu mu muri kongo no kuzajyana n'ahandi ndetse n'ubu ngubu si ni igitekerezo gifite umuzi kera izo ntashaze kugarukaho nagiye nshyimagurika biranga abantu bumva ukuntu igitekerezo cyo muri mirongo itanu n'icyenda kuko abantu banyazwe bamwe bafatiwe no mu bwicanyi no mu rubomo abandi bigenda bo ubu basimbuje amahugurwa iminsi irarangiye ni umuntu uku nkwesite setera katasirofu e inizere purize kubona ubwo mubangwe setera katasirofu aho utubati e ibi ni ibiki bibaye kuko bari biteguye ko muri bo havamo umuntu witwa umusuru shefu cyangwa shefu nyirangowo cyangwa we nebuwejobundi ubarwira ngo se ngo urajya kwiga ngo uzabona imisozi cyangwa uzaba suru shefu abandi noneho aba zo mwodati dukeneye abantu kandi nawe uzigusima no kwandika nawe warize nawe uri uru shefu uru shefu wati eeeh ishyaka riraguye rya jambo nababwiye rero murifate mu mutwe bati habaye jenoside nguko ngayo njyase unanarekera aho ngaho ibindi bindi bikazava mu bibazo mukeneyeho kuwunganira ariko njye nuko na niba kijijensi biba inyuma baratekereza ntareba ngo ubuhamya hari ubwaba ba bambaye n'uburumbo hari abandi bantu abangaba utarimo ntabwo ukora icyiciro cyacu ntabyo bayambira atabonye ntabonye n'amatekomunikatabaye mwiza za repubulika ya mbere ari iya kabiri ari uwo mwami i ari uwo mwami ntareba ntagerageje ko nko gusima hasigaye umuntu akore mu itege zishaka irubikana ni byiza cyane ahubwo umuntu yaranyotewe no kubikomeza ahubwo numva nk'uko wari ubivuze aho wari wari naho tuzashaka umunsi twongere dufate igice cya kabiri kuko wavuze cyane mu gihe cya repubulika ya mbere mbere y'ubwigenge gato repubulika ya mbere repubulika kabiri ntibayinyuzeho cyane no mu gihe cya fpr rwose igihe cya fpr ni kirekire n'inyaka igera kuri mirongo itatu kubera tuzashaka umwanya tugutumire nabwo uze usobanurire abanyarwanda burya iyo umuntu ari gusobanura ibintu yabonye agakora na referanse ku nyandiko zibiherekeza ntabwo ari kimwe n'umuntu usobanura ngo ibyo yabwiwe cyangwa ibyo yasomye burya ni ibintu bitandukanye ni amakuru aba ari gutondwa aba atondwa n'umuntu wayabonye aha rero dushingiye no ku mutwe cyangwa ku izina ry'ikiganiro cy'umunsi wa none ku bijyanye na puranifikasiyo ya jenoside hari ijambo muze yavuze rikomeye cyane avuga ati ikintu cyo guhera muri mirongo itanu n'icyenda hari inyigisho z'urwango zo kumvikanisha yuko ngewe kubera ba nyamubuye ubutegetsi ndashobora kuza uzategekwa n'umubuto nshyirahangaha iyi nyigisho yavuze uburyo yabaye uruhererekane haba kuri nari yaba kuri za rano kugera kuri fpr agaruka no ku kintu gikomeye cy'uko yavugaga ati ubwicanyi abo bantu bagiye bigishwa gukora ni ubwicanyi butandukanye ariko bufite bugenda busa kuko iyo urebye nk'umuntu wishywe muri byumba ukaza ukazahan icyangugu tuvuge mu bugarama muri za kasho ukajya mu ruhengeri ukajya za kibuye ukazasanga abo abantu bishywe mu buryo bumwe tuvuge nk'intwari ikomeye ikunze kwicishwa n'abantu bo muri fpr n'agafuni umuntu rero akibaza atese ku iki icyo gikoresho aricyo bahisemo cyonyine ntibahitemo ubuhiri ni ukubera iki ibyo ni n'ibyo urebye yagarukagaho muri ibyo bijyanye n’urwango rero n'uburyo abantu bigishijwe urwango hanze aho bari barahungiye bigaragara mu bimenyetso byinshi byinshi abantu bafite umwanya bakwicara bakavuga ariko reka ntange urugero njye nigeze nkorana n'umuntu waruhungutse aturutse i burundi umuntu sindi buvuga y'umwaka n'igihe kugira ngo atamenyekana uwo muntu twarayicaranye umunsi wa mbere yabanje kuwutinya uwa kabiri turicarana turaganira tuganiriye umuntu arambwira ati no gusangira ahantu akabyeri arambwira ati ni ubwa mbere yicaranye twarasangiye ubwa mbere arataha ubwa kabiri ubwa gatatu arambwira ati uzi yuko reka nkubwire ko nari musengerere ngo akangahaye arambwira ati buriya n'ubwa mbere yewe n'icaranye n'umuntu utu ntabwo twabaye he arambwira ati ko yari yavuga ngo ati ngewe nabaye burundu nari umusanze sheke sanze sheke ni urubyiruko rwa iporona rwari rushinzwe ariko rw'umutwe w'inkoramaraso rwari rushinzwe kwica abantu yari ati twebwe badushyiraga ahantu kuri bariyeri tuzi ko umuntu utari umuntu mubi kimwe ngo urebe nabona ibyo bizuru byawe ndi ndikubabwa ati rero ahantu badushyira kuri bariyeri harimo imodoka yavaga muri bujumbura bakaza imodoka

haramwiye ati mbonye rero uburyo naganiriye nawe uburyo wanyakiriye uburyo umwe ibintu byiza uburyo umfasha uburyo wagiye usengerera tukaganira utanyishisha uzagusanga burya nka buto atari abantu babi arasobanurira ndatsinugwa njye naratsinzwe tuyakora byameze nko muri nge uwo muntu rero icyashimishije n'umuntu w'umugabo yaje kurongora n'umugore we mutukazi uwo muntu umugabo mwiza twarabanye tubana neza ariko muri make wumve nk'uwo muntu warezwe ari umwana muto icyo gihe yari umusore afite ishusho yo kumvishwa yuko umuhuta ari umuntu mubi umuhuta ari umuntu wo gupfa irambwira ati niko imitwe myinshi iti ndicuza ku bantu nishe ntacyo bababaga bakoze barabazana bakabasiga niyo kazi kacu tukajya tukica hari abantu bitari rero abasanze sheke n'urubyiruko rwa iporona mu gihugu cy'uburundi badakunzwe kuvuga cyane tuzashaka igihe tubakorewe n'ikiganiro dutumira abarundi ariko ni abantu bakoze ibara hariya mu gihugu cy’i Burundi, ariko uwo muntu mu by'ukuri nubariho ndamushimira mu gihugu cy'u rwanda ko ni umuntu w'umugabo watoye umurongo mwiza arenga yagenga ngengabitekerezo mbi yabibwemo ava mu by'amoko nkurikije uko twabanye ikimenyetso cya nyuma nuko yarongowe n'umugore w'umutukazi icyo ni ikintu numva wenda nishimiye muri inge kuri we ku buryo igihe cyose niyo mwibutse auniuyu twabanye iiumuvanime waneuzamuaniraho hari ikindi kintu muzei yavuze cya jenoside guheam miongo itau endaiomatsbabese kaye enoside twibukiranye n'intambara ziri kuaa muri republika demokarasi ya kongo kuri uyu munsi muri mirongo cyenda na gatandatu icyenda nakane byari jenoside mu rwanda icyendana gatandatu muikongo byarieoside iukewa abanyamurenge iki bibiri kangahe ngo yari jenoside iri gukorerwa muri norukivu ejo undi msndp mvenetruwa uyu munsi wanone muri Conseil de muri Kongo ngo ari gukorwa genocide mu by'ukuru gasanga hari akantu kiturufu kagizwe iturufu ariko gafite ibindi bikihisha inyuma rwa rwarwango muzeyi avugaga muri iyi yiwe arakoze cyane uko aduhaye ibintu byiza ariko tukiraha hari ahantu haza iminsi hari ibitabo bimaze hari za foromasiyo mazima iminsi insoma mbonamo ko turacyafite ibibazo bikomeye hano mu karere dutuyemo bikaba byazakemuka mu gihe abantu bicaye hamwe bakaganira no seroma abanyarwanda bonyine ariko n’i Burundi hari ipfundo kuko hari ubwoko bw'abantu bwo mu karere bwishwe ndavuga abahutu batigeze bigira suwiti mu bintu bijya bimbabaza mbabazwa no kuba nkura mu perezida w'uburundi buyoye yarapfuye ataburanishijwe ni ibintu numva nkomanga ku mutima yaza kuba yarakiriho ngo aburanishwe ko na bimwe navuze byose byabaga ku butegetsi bw'iyo we ngira ahangaha rero ubushize abarundi bemeje ko hari jenoside yakorewe Abahutu inteko ishinga amategeko yaranabyemeje ariko muri dokima y'abarundi nabonye muri iyo jenoside yabaye muri na myaka mirongo irindwi na kabiri bavuga ko bemeje ko Uh, mu bayikoze harimo na bamwe mu mpunzi z'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bari barahungiye mu gihugu burundi mm -hmm. ibiroro nabyo ni byapfundo navuze riza gukora ku karere kose ukongeraukag iyo jenoside yari yabaye ubriye yaribagiranye

bo navuze nuko bamaze guperezanta muri pariroma mu badepite babo aha rero tukaba dutegereje wenda ngo tumenye ese ikizakurikirana n'iki hazabaho imanza cyangwa ntizizabaho aho reka mbe ngarukiye aho ngaho ikindi ni iyi jenoside nyine turi kuvuga kuri uyu munsi wa none tunihanganisha abacu bazize iyi jenoside yakorewe abahutu mu rwanda no muri repubulika ya demokarasi ya kongo iyi nawe kubera ubutegetsi buriho mu rwanda bwabo undi ngo kurikira ibyo mvuga cyangwa ayoboka njye uriho na yu mani retsi woce ejo bundi hari raporo yasohoye izina rijya kwitwa gutyo rivuga ngo nyoboka cyangwa upfe do nyoboka cyangwa upfe yu mani retsi yabikoze iri kubwira ni raporo ni ubushakashatsi yakoze ku banyarwanda bari hanze batezwa umutekano muke bamwe bakicwa abandi bakanyerezwa bikozwe na efuperi ije kubicira aho bari noneho rero bo umutwe ngo nyoboka cyangwa upfe ni ukuvuga ko utemewe kuyoboka kigali agomba gupfa cyangwa akareba ibindi ahindurwa wenda ibyo si byo nari ndimo n'ikibazo cy'izina naringarutseho ariko nkiriya hano ho ni ukuvuga ngo twarabitangiye ni inzira twatangiye ikiri hagati intambwe tumaze gutera ni nziza nabyo turimo kuri ubu munsi wa none ariko ukuri gutangiye kujya ahagaragara abantu batangiye kujya batanga ubuhamya bakavuga ibyababayeho ndizera nanjye ndashidikanya yuko ababigizemo uruhare rwose bose byanze bikunze bazabibazwa kugira ngo ubutabera butangwe n'ababuze babo bishyira bizani bahabwa umwanya wo kwibuka babo ndetse n'ubwo butabera babuhabwe ndumva rero nta bintu by'ibibazo bindi birebire numva ngewe mfite nakongeraho gusa nashimira muze valiste rwose uburyo yakoze ye no kwerekana iki kintu gikomeye gikomeye cy'urwango rwakomeje kwigishwa no kumvikanishaho ko nta muhutu ukwiye kuyobora umututsi wahunze muri mirongo itanu n'icyenda ngira ngo duhereze franco ijambo mbere yuko dusubira kwa evariste ngo dusohereze nimba franco afite ikibazo ubu evariste aragisubiza ubwo aracagagura kuko turi kujyana n'igihe basigaje igihe gito rwose murakoze murakoze cyane rwose ni nugushimira muzehe ndungutse evariste ibibazo byo birumvikana ko bidashobora kubura ariko nk'uko yabivuze kandi nawe ngaramuka ubisubiyemo icyo tugamije ni ukwerekana akazi kakozwe ntongera gusubiramo yuko urwego rw'abatse ibitemere ruhuza abanyarwanda mbere yo kugira ngo rufate icyemezo cyagaragarije amahanga ibyo tuvuga yuko atari ibintu twavanye mu kirere yuko hakoze ubushakashatsi bwerekanye yuko jenoside kugira ngo yitwe jenoside nyine ni uko yateguwe kandi igashyirwa mu bikorwa ahangaha tukaba tunishimira yuko dufite abantu bakuze babibonye kuva amateka mashya ya repubulika y'u rwanda yajyaho kugeza n'uyu munsi bakaba bafite ibintu batabwirwa ahubwo ari ibintu biboneye bazi bamwe bari mu butegetsi bari kugumya gushyira mu bikorwa iyo ideoroji iyo politiki n'iyo jenoside bagumye kuyikora kubera ko mu kiganiro gikurikiyeho tuzagaruka kuri iriya jambo yavuze ati mwibuke yuko ijambo jenoside mu rwanda ryakoreshwejwe ubwa mbere muri za mirongo mirongo itanu n'icyenda mirongo itandatu na rimwe bigasubiraho kugeza ubwo repubulika ya mbere yohereje impuguke z'abanyarwanda bakajya gusobanurira abazungu bakanababwira bati muze murebe bakabona yuko rwose bababeshyaga twibuke rero yuko muri icyo gihe nyine mbivuze nange mbisubiyemo navuga amagambo menshi gusa uh, ndagira ngo abatwumva bitegure yuko mu kiganiro cy'ubutaha tuzagerageza uh, gufata iryo jambo jenoside impamvu inkotanyi zayikoreshaga muri za mirongo itandatu noneho zigitera muri mirongo no icyenda uh, zikongera zikarikoresha zikari mbese byari nk'ijambo bakoreshaga pibulisite kuko rwose na mbere y'uko zitera hari abantu bakuze bigaga hanze kuko nk'ahandi hari umuntu navuganye nawe rwose watashye agakora mu rwanda yari umufonkisiyoneri ukomeye ubu ngubu akaba ari impunzi ukuze rwose yambwiye ati icyo gihe hari umututsi twiganaga waje kumbwira ati tuzaza tubavane ku butegetsi ati kandi ni muza isi zarinda ishyiramutonge kubusubiraho harabiramo mutangaza urumva umuntu wo kwa wo mu butegetsi bwo kwa imana kumubwira yuko bagiye kuzabavana mu butegetsi batazabugarukaho ateze shahu muzakoresha gake urumva ko ni ibintu bari barateguye bati mwebwe muri abajenosideri intambara itaratangira tuzabigarukaho rero tuvuge impamvu iryo jambo ku nkotanyi kuri izo ntagondwa zidashaka gutegekwa n'abahutu icyo icyo kimenyetso icyo kivuze reka tubwire abadukurikiye yuko bahishiwe yuko byanga bikunda kwangiza amahirwe tukaba dufite abantu bakuze tuzagere aho icyo kigereranyo cyo mu bihe byashize kera no muri ibi bihe byavuba impamvu iryo jambo jenoside ari eh, ari kimwe mu bimenyetso byerekana ko bari barabiteguye rwose bari baragambiriye kurimbura ikintu cyitwa umuhutu hariya mu rwanda tuzagaruka ku magambo y'abaperezida ba kagame na ba museveni ibintu ni byinshi ni byinshi cyane murakoze rero ubwo naho ubutahangewe naba aho ngaho arakoze Francisco saveri ku nyunganizi atanze no kongera ku byavuzwe cyangwa se ahereye ku byo yumvishe gusa mbere y'uko duhereza muze kugira ngo dufate nk'umuntu tumwe arimo aricyongera ku kiganiro cye ku kiganiro agejeje ku banyarwanda acyongerewe cyangwa icyo yibagiwe mu byo yavuze muri za nyigisho zigenda ziherezwa abanyarwanda kimwe n'abana b'u rwanda zigambiriye kuba zirimo urwango cyane cyane ndagira ngo tubwire abakurikiye ikiganiro ko mu rwanda hakirimo hamwe ashingiye ku bwoko muri ayo mashyira hamwe hari inyigisho zitangirwamo ndagirango bahereze urugero wishaka no kureba kuri repureve ibimenyetso birahari teko nshinga ry'u rwanda ntiribuza abantu gukoa isyirahamwe rishingiye ku bwoko ariko mu rwanda hari hamwe nkarya arij ashingiye ku bwoko aba mu ubwoko bumwe nta muntu utubamo nta mutwamo nta yabatutsa yego bishingiye ku mateka yabaye nubwo hari amateka yabaye ariko ntibisimbura ko iteko nshinga ryubahirizwa ni ku bwoko twabonye rero uriya akaba kabarebeho icyo gihe ari umujyanama wa perezida wa repubulika ari kuvuga uburyo abana batsinda muri afurika y'amajyepfo interuro ngiraho ngarukeho ni uko yarababwiye abana bo muri ariyeri yarababwiye ngo ubu ngubu igihugu n'imwe mugifite iyo umuntu rero w'umutegetsi kuri uru hejuru ari kubwira abana bamwe n'indobanure ngubu ubu igihugu n'imwe mugifite biba bifite ikindi bisobanura videwo n'intoya twabonye ariko ibyabibanjirije bivuga ko hari ibindi yavugaga bijyanye nyine no kubereka ko igihugu cyabo kubasobanurira ko kitagomba kubacikaho kibave mu ndoki ibyo yanabivuze avuga ati dore bari abana bariga bagatsina nta kibazo ntizi inyenga bitekera n'ibintu ariko iyo nshaka kugarukaho ni iriya jambo rivuga ngo dore igihugu n'imwe gifite benshi igihugu uko ari icy'abanyarwanda gifitwe n'abo bana bo muri aheri aheri ese niba ifite igihugu izo nyigisho izo nyigisho muze yavugaga z'urwango nizo zigikomeza ngo izo zabakabarebe muri ayo mashyirahamwe cyane cyane ubwo kagame yajyaga mu bukwe bw'umukobwa wa rwigema hari ijambo hari yavuzemo ababifite bazabisubiremo bari kuvuga ku muhungu wa rwigema avuga ngo nta wabona hano hari aho yavuze nawe aravuga ngo igihugu ni mwe mugifite ngo ni bo bafite igihugu abo bantu bagifite ni bande yashakaga kuvuga ni bande yabwiraga abanyarwanda igihugu se ni kwa rwigema bagifite igihugu se abo basore ni bo bagifite igihugu ni icy'abanyarwanda mwese ko ari icy'abanyarwanda kuko perezida asubiramo ngo ni mwe mu bande ni ukuvuga ko wenda tuzabiganira tuwivi mu zindi muzingo muze valise mufateho umuntu tumwe musoze kugira ngo tujye mu zindi gahunda amasaha ari kwisunika murakoze murakoze ntugira ndangize nisibura ko ibijyanye rwose byabateguye ariko uburwayi ntawe ubutuye ntibizima nta kibazo w'ubudodo ureba ba muceni murakoze cyane ndagira ngo rwose hari ikintu ureya mu mwiteguro ukomeye wabuze abo mwaganiriye nabwo twari tuganira wavuze ngo wakubwiye ati uri umuntu mwiza ikindi ni nuko ibyo bintu bose uvuga bya kera n'uyu munsi ubisanga iyo ubundi rwose nawe ntijya gusura abavandimwe hariya mu biyoboye cyangwa ahubwo kuri telefoni abantu bari bahunze noneho umuntu arajyana abafasha abavandimwe ati mugire muti na mugire muti amubona impapuro biragenda noneho

wa mudamu mu mbangwa ni maremare isi nzi mbaga ntabwo byo gutegeka kuri iyo bambukiraga byagiye muri kerekopari ahantu bikazinguka tuzabateka imyaka magana ane u rwanda ni urwacu ibyo rero ni ibyiza byiza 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 mu byiza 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 ariko hari nanone nabuze ibyo gutegura tunywe na puranifikasiyo na puranifikasiyo bavuze ibyo kugana n'abantu ntabwo nyari umunyekazi wabiririye cyangwa ni umunyekazi we umuntu wavuye burundu ati gusinya urugamba ati mva ni byiza atari bwo igishimishije muri ibyo byose ni uko twashoboye kuzirika guhoma kuri kubaho utu kubaho jenoside iyo furaze rwose ntabwo ushobora kuzakora gutsinda urugamba ntabwo ari ikibazo ni ntabyo ariko ubutwari bw'ukuri ni uko twashoboye kuyomeka ku mahoteri mu myirondoro y'u rwanda mu mwiteguro w'ibanze ni ukwita gukora icyaha bakagushobora ko ugacana umuntu kanduza yanabaye si ibanga abitwara koranaga cyangwa se ibariya bose bagiye aruko ukagera ku buryo icyo cyaha gihama ubundi ibyo muri shiratelisi zikomeye mu ndwara ikomeye n'ubupira kigezeho ndetse ndavuga nti n'ibindi bwa tugana n'umuntu ariko kugira ngo ntimenye harateguwe jenoside y'abahutu noneho bamaze kubona ko abahenda batusakayirwamo by'ubutarusi ariko n'uwamamazwa waje gukora peze akirebera ibyo abatutsi ntabyo kuba abakoresha jenoside ari amahuto ikindi rero kirimo rero wabikoze nta wundi ariko uri ku butegetsi niwe ubikora niwe urabona aba nta kwiteranya na rwanda uwabikoze uwabikoze nta ntiwukora inzo biburisite ikindi kiza kirimo ngo ukomejeho nange wenda muri iri papuro umuntu abajye anashakisha kwegeranya ibitekerezo nuko noneho rero iyo jenoside hari ibyo bita ngo sepeya ni uko yagaruye ku buryo bwara ubwenge tureze avan hari mbizi uko muje ho mu kanya uvuga ya miryango yaba apfakazi abaje na banyeshuri ibiti byose bigenda bigana kuri je ni uko iyo jenoside yabaye ni nka ya mutu ya kera umwana yavukanye imbuto ugomba kuba umwami yavukanye imbuto ngo rebe nta kuntu ibirorona by'iyi jenoside gihagira ngo ni intwaro nshya yo kugora baba abantu bose mu buja wowe n'undi jenoside cyane cyane ku bana buri wese w'icyaha nyine cya jenosideri budofisi ibyiza byose ni ibyanjye ububasha bwose ni ubwanjye nzaguteke imyaka magana kubera jenoside ndetse itarake ibyo ni ibitekerezo umuntu yicaye yibaza ufata umwanzuro mwanzuro nawe njye nk'ubu ngubu unzamu ese kuki ufata ari isi y'abakozi ba leta inzego zikomeye jya muntu ntaho akunda kubitwo twohereza mwajya muri sitatisike nibyo kureba sitatisitike zaba abaminisitiri bavuye hanze ekisirefijiye risikapu jenoside ntabwo dusigaye hafi do konti none se abandi bari hirya ibyo rero ni ibintu navuga nti ni byiza igitekerezo cyara cyahawe imbaraga hacagomba nyinshi kuko nimba muri arabibi bemera ko ibyakorewe abahutu ibyakorewe hicaro ubuzu byakorewe abahutu mu rwanda abanyekunga muri congo n'abasana bo ndetse n'ubu kirandaranda hari jenoside n'ubu mafaranga uko ari buzatigega ifite urupapuro rwose bari baragura jenoside ngo ni ijosi cyangwa umupanga cyangwa ikino hari na jenoside intelectuelle hari jenoside economike hari polike noneho ukaza na mwe mu politike kurwapa reka urebeye noneho abafrancaye ari we wabikomeje aho uri imwe muri iyi minsi kandi usanga ko ari ibitekerezo gifite ireme ubwo rero nushaka kububwira ngo nubwo bwose ikitekerezo kiriho tunyubwira kukivugaho kivugaho gikeneye nanone imbaraga gikeneye gucukumbura no hirya ya za ridoko nk'umwanya w'amabuye handi ucukuma no munsi y'urusyo hose kugira ngo ibihamwe bizajye mu yandi ko ibyakorewe abahutu mu rwanda abawutu muri congo ndetse bitararangira n'icyo byago biriho bimwe nabuze by’inzika by’inziko itana shirakuba ngo niyo warashize baguhe ati n'ubwo byarangiye twarihoreye ok jenoside yabaye twubake u rwanda rushya amasomo amwe ngo muri kurekura kurekura ajya hariya ibyo arakurikiza irasaba ari imbaraga nyinshi birasaba ubwitange bwinshi birasaba gushakashaka gutekereza nta kwibabarira nta no kubabarira kugira ngo turi kukwibuka kujye gusigira abanyarwanda bose muri rusange kuko niba abanyarwanda twese twibuka jenoside yakorewe abatutsi simba niba n'isoni byatera ko banyarwanda bose bibuka jenoside ubugome urugomo rwakorewe Abahutu murakoze rero nk'uko mwabivuze niba mpfira akabaraga ngo twongere dutaramane dushungure turebe ibitekerezo n'ibikorwa bimwe na bimwe kandi nkashyigikira ko rwose bariya abantu mujya mushakira abantu baduhe ubuhanya bw'ibyababayeho bahagazemo rwose mwakomeza kubashishikariza uwo muco mwiza ubundi murakoze kandi muzakomeze neza rwose ubutwari n'ubwitange mufite arakoze cyane muzendungutse evariste ku kiganiro cyiza agejeje ku banyarwanda muri rusange gikubiyemo amateka n'ibintu byinshi cyane kuko byitanze muri suforume y'ubuhamya kuko ibintu avuga ibyinshi n'ibyo byiboneye n'amaso yiwe barakoze rero abanyarwanda muri rusange barakoze abakunzi ba ab'urwego rwa abakunzi ba chaîne yacu televiziyo radiyo televiziyo arabibi barakoze kandi na banyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'itemeri z’Abanyarwanda kuri uyu mugoroba kuba twese twashoboye gutarama no gukurikira ikiganiro muri studio yacu studio za radiyo televiziyo arabibi turashimira rero abakurikiranye iki kiganiro n'abazagikurikirana mu minsi iri imbere mukomere kandi mugire ibihe byiza cyane turabakunda mwese ikigo cya gihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda ni mpundeke mpundeke nange mvuga intimba yashegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe iryo n'abatangiriye nabi bakarihanika iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryange iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryange iumakanyir ubukozwemo nyira ubuteruranwe ae bakinuiaakanyira ubukozwemo nyira ubuteruranwe nake bakinumira